Reka twongere tubahe ikaze mu kiganiro igihe Spotlight gitambuka kuri YouTube channel ya igihe Sport, tukaba tubahaye ikaze mu kiganiro cyo kuri uyu munsi. Tugiye kugaruka ku masomo u Rwanda rwakigira kuri championnat ya Tanzania cyangwa se ku gihugu cya Tanzania cyangwa se ku mupira wa Tanzania muri rusange, akaba ari byiringiro ze uri kubaha ikaze kuri ishuri riri kumwe na mugenzi wanjye Jado Dukuze. Dukuze, umeze neza? Ya, umeze neza. Duku, wenda twihuse ingingo yacu yo kuri uyu munsi, ntabwo ari ingingo ndende, turi buyirambure cyane. Tanzania ejo bundi rwose muri mu mpera z'icyumweru gishize, nibwo cyangwa se no muri iki cyumweru mu minsi mike yayishize, amakipe 28 yose agomba kwerekeza muri Maroc mu gikombe cya Afrika yose yaramenyekanye, arimo igihugu cya Tanzania, akaba ariyo twafashe nk'icyitegerezo cyangwa se nka case study yo ku kiganiro cyacu. Ni Tanzania yikoze ubugira kabiri niba atari gatatu, ubugira kabiri yikurikiranya ijya mu gikombe cya Afrika, igitaha cyo none izana cyakira. Birumvikana ko ifite itike, ariko abantu bakibaza Tanzania ibikurite niki umupira w'u Rwanda ukwiye kuyigiraho, kuko kubura tike by'umwaka byashimangiye noneho imyaka 20 yuzuye u Rwanda rutajya mu gikombe cya Afrika. Nubwo benshi bemeranya ko iyi campaign hari yaratangaga ibimenyetso, abandi bakagati u Rwanda rwaguye munsi y'urugo, ariko nyine nibirakunda iyo utakoze ikintu kuvuga ngo nagerageje cyangwa ngo nasatire, ariko nabwo byabaye. Tanzania ibigenjeje ite? Wenda ariko duhereye aho ngaho, ubona ari iki cyayifashije? Bo, Tanzania hali ejo bundi ni igikombe cya Afrika ni cyeruka cyangwa 2019, nibwo ari amakipe yo mu turere yo mu karere yose yahuriyeyo uretse u Rwanda, Burundi 2019 no Burundi buri nibwo ari buhari, hari hasigaye u Rwanda gusa ihari na Tanzania. Abantu bavuga bati u Rwanda nirwo rusigaye, urebye muri n'ihugu bikomeye mu karere nirwo rusigaye rutagiye mu gikombe cya Afrika. Ariko iyo ushize kumunzana usanga igihugu u Rwanda rwashoboraga gukopera ku buryo bwihuse cyangwa se bushoboka ari Tanzania, ari niyo mpamvu natwe duhisemo kwigarukaho. Kubera iyi mpamvu, Uganda ni ifite proje abanyarwanda tumaze nk'imyaka hafi irenga 10 tuyiririmba yo gutangira umupira mu mashuri, gukomeza imikino mu mashuri. Ni proje yanze kugeza kuri ubu ndavuga mu Rwanda kuko ntabwo ari gukunda, ariko ni proje iramutse inakunze urabigoye dushobora kuba tutihangana. Nuko byasaba nk'imyaka 15 ngo tutangire kubona umusaruro cyangwa se 15 cyangwa se wenda twemere ko urebye n'ibimenyetso bihari ikintu cyitwa gutegura twibwije ukuri sino mu mupira w'amaguru gusa. Even na basket reka tuvuga ngo ina ngo ngimeze neza ngiri kubona ngo umusaruro ni iki, ariko ubusanga ni za irema zisanzwe zo muri zo mu cyiciro cya mbere. Ubwo wenda kubera ko kubera uko umukino wabo uteye wa basket bemera wenda kuzana mu munyamerika, none bakagira n'amahirwe y'imiterere y'umukino wabo wa basket irimo imwe ebyiri zikutandukaniro bitanu, kimwe cya kabiri ukaba gikomeye gipiti ikomeye, babiri byonyine babahagije kugira ngo ikipe biteye ubwo. Icyo kintu urabibona ko haba byo ni uko nguko bimeze muri basket, wenda abantu ubona wenda babigerageza biriho ni muri volleyball ubona aho babikwereka ibintu bakwereka ati dore amashuri akina gutya agenza gutya. Noneho mugero no kuri ya politiki ya binasiono cyangwa se yo gushaka abantu muhereza ubwene igihugu cyangwa se abavukiye hanze mu perereza makuru kabwo atari ku uyu muntu hari isano ritafitanye n'u Rwanda, uyu muntu ariko afite bene wabo umunyarwanda, reka tumwegere. Bigaragara ko ibyo kwicara ngo duhere hasi ducura abantu cyangwa se tubakore binaniranye, bakaba gati none reka dushake ya maproduwi agerageza kuba fizi ajya yagiye kuba pfini ariyo tugenda turi bwegeranye ahita atanga umusaruro, aricyo twavuga Tanzania yakoze nubwo yibikora ariko inyuma igategura. Ya nibyo nanjye abantu nabyitiranye nanjye kuvuga nini izo project koresha tu Uganda ko bigoye uretse ko binakozwe byafutse abigihe ko byasaba kubikora parallel wenda ukora niyo ngiyo, hanyuma no Burundi yo project yabo niyo warukomojeho bagize amahirwe yo kora afite ababye nationo bakomeye bakina ahantu ahazwi barabafasha barimo Nyanga icyo gihe ameze neza, hakaza Gaheri Bigirimana siko icyo gihe
yakinaga muri Ecosse yavuye muri Newcastle mu Bwongereza ari umukinnyi mwiza harimo Saido Berahino Cedric yarakirimo Cedric yarakirimo na ba Saido Berahino ndukuga urebye difference ku ruhande na Mackenzie yarari gukina ndumva yo systeme y'aba binationale bafashije cyane nibo banakoze difference y'aba Berahino y'aba Gael Bigirimana ndetse ubwo ngubwo na nyine na Cedric Cedric wowe ndera asanzwe n'umuntu yari umurundi usanzwe hariye ibyo nabyo ngo gukunda mu Rwanda kuko ntabwo dufite abo ngabo n'ubu ngubwo kupfa kubabona biragoye naba hari tujya kutumva akenshi umva ngo ashobora gukina mu Rwanda cyangwa Burundi bivuze ko afite nakantu ku Burundi cyane kurusha no ku Rwanda ngirango benshi twaje tubagarukaho ubwo nabyo byari bigoye none politiki ya Tanzania ari impamvu rero tuyikijeho kandi ishoboka Tanzania ni igihugu na hagati y'umwaka wa 50 n'2019 twavugaga cyaje mu bikombe by'isi bya Afrika 2 ubwo mu myaka 50 cyaje mu bikombe bya Afrika 2 ariko mu myaka 2 kigiye muri 2 cyakwa cyane cy'agatatu wena cyo ntago gisabyitike ariko kiracyakirwa n'ibitatu bikurikirana mu myaka 3 nako mu bikombe bitatu bikurikirana ubwo uhereye 2022 ukazamura ugasanga ni bikombe byinshi bakiri hanyuma ni igihugu mu byukuri mu minsi ishize kitari hejuru y'urwanda mu bijyanye n'imikino twaranakinye mu mukino wa cyane ngiye ndabyihuka ndi muri Mwanza ubwo urwanda rwahanganyirizaga nabo igitego kimwe kuri kimwe bakaza kuganya ubusa kusa mu mukino wo kwishyura turabasezerera icyo gihe nabwo umupira wa Tanzania yari yatangiye kuba hype cyangwa se kuzamuka kuza kuvugwa cyane ndavuga ati tubatsinze abangaba tubatsinze muri cyane rero icyo Tanzania yakoze hari ibintu nka bitanu umuntu yagenda ashingiraho kwenda tujya tubiganira hose icya mbere muri Sekafa ya 2012 ni Sekafa warirebye urayihuka yeyo mona batarabeteriza neza Sekafa ya 2012 yabereye muri Tanzania niyo Sekafa yagiye mu kipe ya APR ikipe ya APR yari mu makipe ya APR ye nabonye kenshi ku mazina niyo kipe yari ikomeye ariko na kipe yakinanye igihe gitoya yari ikomeye pe yari ikomeye cyane kuko yari ifite umunyezi umva dore yari akimeze neza icyo gihe mu bihe byo byiza hakaza defense arimo bambu bibahagaze neza harimo uyu mugande kavuma niba nibuka neza hakaza tabura ndumva yaragiye hakaza abakinyi nkaba Papi Fati aravuye burayi umwe wakinyi beza babayeho nyakwigenda Papi Fati kwaje guhita gukira muri Afrika y'Epfo arimo Ndikumana Selemane niwe wakinyi hanze iburayi avuye burayi muri APR hari Karekezo Olivier wari ugarutse niwe mukuye burayi ameze neza agarutse barafite uyu nguyu Lionel Simple umwe mu bakinyi munyahayite waje kuba kapiteni ikipe y'igihugu yahayite kuko nta kindi gihugu umuntu waje kuba kapiteni ikipe y'igihugu yahayite muri Amerika agakina mu Rwanda yari umukinyi mwiza hari abakinyi bakomeye ba Dani wagaruka b'Abagande abakinyi beza bari ku rwego rwo hejuru ariko iyo apiye akina igihe gitoya iragenda ikina Sekafa birangira ivuye mu hakirikanye ndumva Yanga yatsinze inshuro ebyiri mu matsinda iranayisezerera Yanga yatwaye n'icyo gikombe kwaje no kukerekanya kwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame hano i Kigali icyo gihe bivugwa ko amakuru avuga ko aribwo APR yahise iva burundu kugira ngo gukinisha abanyamahanga kubera umusaruro kuri muri Sekafa bazati bano bakinyi tubatanga amafaranga menshi kuko rafite abanyaburezi bahemba $500,000 ibaze icyo gihe 2012 banago barabahanga barabakinyi basanzwe hakaza bubakarekiza nabo bahembwaga amafaranga menshi nabo bakinyi bose umva bari bahenze bakaba ati ni gute dushora amafaranga angana gutya nti tugira umuntu twatwara Sekafa hawayemo gukorogana ku banyamahanga bahita babivaho nkeka ku cyo gihe ariho hantu twakoze fopa ikomeye ku bwanje yo kuba tuhaye n'umwitanyizwa football ya Tanzania kuko icyo gihe mbere yaho umukinnyi mwiza wo mu karere yaba ari uwa Yanga yaba ari uwa Simba niyo Sekafa irangira abakinnyi ariko bitwaye neza muri cyo APR guhita ibagura niko byari bimeze Sekafa yarabaga uwitwaye neza w'umugande agahita aza mu Rwanda umunyakenya mwiza nawe yaramanuka akaza mu Rwanda mutazana akaza mu Rwanda ibyo bintu cyari byari kuzamuka kuri yo championnat yacu ari kuba iri muzambere muri Afrika kuko icyo gihe n'ubundi yari muzambere iyo ukomeza kuri pace yari nuko icyo gihe wenda nta bintu by'amatsinda byabaga byasaba gukina nk'imikino 8 kugira ngo ugire gute ariko amatsinda twe kuba tuyahoramo iyo bakomereza aho ngaho kandi urumva haba hari ikipe burya muri championnat itanga pace cyane ivuga iti tubigenze gutya guhagarika abanyamahanga muri APR byese bihurana nuko niba ari coincidence cyangwa se wenda bifite aho bihuriye nuko mu Rwanda isanaga abanyamahanga bakina ku makipe ikipe igirwa abanyamahanga batatu ubwo Tanzania ni kirikoza buhoro ariko yari itaraza bigeze za 2014 Simba iza ku n'umugabo Mode uje atangira gushyira amafaranga menshi Simba itangira kuzamura umupira wa Tanzania irazamuka uzikwiza no gukura haruna waragiye muri Yanga muzana muri Simba igenda izamuka itera imbere igenda itsinda yitwa neza hanze Simba
none ubirangira ariyo kipe yonyine ikomeye muri Tanzania kwari ifite amafaranga ifitemo uyishyiramo amafaranga yanga hafi gusenyuka yanga buriya ni kipe nayo nyakavuyo uyigenyeje mu Rwanda se nitekerezaho ishobora kwira hagati ya penalty kubera iyi mpamvu niyo kipe ifite abafana benshi byo bishobora ko nayo ifite benshi muri East Africa urebye abaturage ba Tanzania yo na za Gor Mahia yabinda ko ariko yanga ishobora kwibarusha ari ifite abafana benshi hano muri kano karere ariko ikaba ari ikipe buryo inafite abayobozi bayikunda mu buyobozi nyine mu ishyigikiwe ku rwego rwo hejuru mu buyobozi ariko aba niyo abafana urumva ubuyobozi bw'igihugu bavuga ko ikipe y'icyama ira CCM cyama cyama mpinduzi bavuga ko ari abantu bayo none isa nkayo ibuza amafaranga burundu kwera ikipe y'abaturage amafaranga football imwe yagenda izamuka kandi Simba yarakizeho pese izana abakinnyi beza yanga ntikurikira twari bikombye kurikirana yewe yanga arabaye nk'akana yarateze ngo bajye baye kubita buri munsi nibwo rero yaje gutabarwa ni umugabo engineer bivuga ko yari umufana wayo ariko akora muri kino kigo cya GSM aravuga ati tujye kuha amafaranga sponsorship yatangije nyine n'izindi zagiye ziza nyuma ubwo afite na sport pesa yanga ibona amafaranga ubwo ku ruhande yanga yabonye amafaranga none itangira nawe kujya muri competition n'ikipe ya Simba hanyuma ku ruhande ari n'ikipe yitwa Azam Azam nayo itarabuza amafaranga yahoranye amafaranga kuva kera yari itangira kugikora abakinnyi mu hano mu Rwanda ziko nka nyakwigenda amafisango ziko niyo yikiniye yayinyuzemo n'abamigi bajyayo urumva ko n'ikibe afite amafaranga wende itari ifite izina ageze inatwara n'igikombe cya champion muri kwa kundi kuko iyo yatwaye igikombe nkeka ko inkwa byayo ariko afariko yatwaye ndakeka kafa zira zifite ebyiri n'aha ya kipre cece ateye ubwo yarazifite no kuvuga ngo igendera muri cyo ngicyo haza mu competition ariko y'amakipe afite amafaranga ntabwo ngo yarafite amafaranga hari Simba hari Yanga hari Azam zifite amafaranga zose zikubana buri imwe icaha indi icaha Azam igapushinga igiye itwara n'igikombe bitandukanye n'andi makipe hano mu Rwanda byananiye yose ubu na Azam wagiranya nkuko Atletico yari imeze kuko niyo yashobora kuzi igatwara igikombe Lyon Sport na APR kandi ari ikipe itagira abafana Azam nuko yari imeze intwango yazamuye competition ituma naye amakipe akanguka nkakora bimeze mu misiri ni piramide itamitse hagati ya Rahiri na Zamalek mu Rwanda rero icyo nicyo cya mbere baturushe muri Tanzania muri gihe twari tugisinziriye ngo abanyamahanga batatu APR gukinisha abanyarwanda gusa polisi n'abanyarwanda gusa nizo zipe zifite amafaranga nta hantu bari guhatana ntabwo byari gushoboka birangira bagiye none ubwo ziba ikipe eshatu Simba yari yakizeho ikindi kintu hariya muri Tanzania uretse gutwara ibikombe yanga igarutse yashyize amafaranga izana guca kuri Simba itanya gutwara za champion ziwabo ariko Simba yakaga experience yagize kambere gatuma itanya kwirukana marushanwa ngo nako kwitwa neza mu marushanwa nyafrika kuko ya mbere yagiye mu batsinda ya Champions League na Confederation Cup muri Tanzania yanga igakubitaho bwa mbere gatisezererwa kabiri gasezererwa ariko ntiyacika intege kuko yari ifite amafaranga itinagwa ngo ze ku keyword anga na amafaranga mu ma club kuko nicyo kintu cya mbere ayo mafaranga yatumaga yanga igura abakinnyi 15 muri sezimwe hanyuma nyuma y'umwaka igahita yirukana abandi 9 muri abandi yaguze kandi itiba amafaranga kuko uti mugende ntago muri ku rwego kuko yari muri projet yange niko bigenda ni cya kintu tuvuga ngo cy'abanyamupira baba biza bati niba byanze turakomeza apana gucika intege tuzaho tuzagira none reba mu myaka ibiri ishize ano makipe byibura agera muri kimwe cya kane mu rushanwa nyafrika yanga yageze no ku final muri Confederation Cup Simba yigeze muri kimwe cya kane cyo nyinshi n'ubushize yanga yibwe na Mamelodi mare bibonye abantu bergiye kwisezerera ngo gere kimwe cya kabiri ibyo rero ni pesi bashize ariko byose bihereke icya mbere ku mafaranga bashoyemo no ku Rwanda ariko rwari kunwa competitor wavuga muri kano karere kwa Tanzania rwari rujya rwarabivuyemo gusa ngo rwabivuyemo ni ku muntu yabyita icyo kintu cyarafashe cyane ikintu cyafashe ni iki yuza nyibakinyi bakomeye si kese kuvuga ngo turakinisha abanyamahanga batanu ngo kuyanga abanyarwanda abene igihugu bakine reka tuvuga abanyarwanda kuko ari muri Tanzania niba Simba ishobora gutsindira Rahiri kuko yageze yishyiraho ikintu yavuga ite twebwe nta kibiza dutsindira uwanje wa Taifa yaba ari Barcelona yaba ari ikizagiza Simba gatsina za Rahiri kuko yazitsinze cyane igitego cyakagera abantu bakiye itsina amakipe akomeye yose yo muri Afrika barashyize icyo kintu iyo mentalite ijya mu mitwe y'abakinnyi ba bandi bose barimo harimo yego abanyamahanga ni bari kufasha kuko bacama bari bameze neza ba Mixon barabyibuka ariko still hari abanya Tanzania bari muri ayo makipe muri Simba iyo mantete nayo ikabajyamo niyo mpamvu atari coincidence yo kumva ngo u Rwanda rwagiye muri 2024 igihe APR yari ikomeye cyane igihe itsinda makipe abo bakinnyi bandi nubwo bari batatu nubwo batagiramo
batajya no muri squad batabanza niyo yabari umwe ariko kumva iyo umwe yagiyemo navuga ko bari qualify niba ariko nabyita aba yakoresheje imbaraga nyinshi bidahuye nuko ubona rega urabona bavuyeho no kwinjira no muvubi bisa nkaho byoroshye cyane byoroshye cyane ukaje kubona ukabona umuntu baka uteye ya championnat y'amatsinda ibintu binga match zingahe umuntu udafite na match 10 mu kiciro cy'ambere ngahise ngajya ngo mu kipe y'uyu ukaje kubona wenda nk'ubu ngubu uri current wenda nk'ubu ngubu ngo muzungu dushime imana urivie umuntu avuye muri Bugesera abantu bamuzi ni bangahe muri aperi ni umubenshi arabataranisobanukirwa pa ngagiyemo nejo muri kuri Nigeria yabanjemo hari ikintu cyaje ari nyine amavubi ahita yoroha cyane usanga noneho utsinze igitego kimwe aragiye ugisitayeho arahamagawe noneho ibintu biragenda biroroha naga ari kubusa yuko iyo bibiri kane waruvuze abo ba Jimmy Mulisa bari naha afite ibyarwanaga nabyo muri interview nyinshi abe Haruna abe Migi aba bangaba bakera ingiye sikurikiyeho bagenda babikubwira ni handi ujyamo ukabona ikipe noneho ukabona iroroshye ukabona ni wa wundi akisere Arisene urango w'umusanzwe muziranye Haruna yakubwiye ati wageraga mu ivubi ukaba ubizi ko guterura ipoto n'ibyawe n'uruca abanaraho muri buhurire ukabona karekeza ukabona n'umuntu wahatse ukavuga ati Grandfrey na Godio ni wemere kuzitwarira ukazi gutwaza mugiye mu myitozo icyo handi ubona umuntu wa danja andi uhora urota ukagera mu mavubi ari cyakintu urota wabiri ibyuya wakotane wageze iki ariho ngaho ariho ibintu bizagenda ariho bizagenda bizamuka bigende kugera yes. Tukiri kuri icyo ngicyo ejo bundi Tanzania yasabwa gutsinda Guinea ikabona qualification muri 11 babanjemo batatu ni batari babiri bonyine nuza kapiteni Bwana Samata ndetse na Musufu nibo bonyine bakina hanze abandi bose nabo muri champion abashyi basanzwe abandi bose nabo muri champion abantu bavuze ko yarangiye Aisha Manuru ziko yigezweho simbikana muri rwa babatuka bose ikanamwirukana ikajya muri azama kongera kagaruka n'umukinyi usanzwe kuko sinkeka yaza ko ari mu Rwanda nka Aisha Manuru nabo ariko bagikina icyo kintu generasimwe nabo babigwa baravuze ati n'umusanzwe ndyo nkubwi icyo kintu cyagezemo ugerageza kumeneramo muri ya competition ifatika muri babande uwo muntu abafatika ariko iyo byoroheje ubona nabyita nko kwasibona ubona ukabona umuntu arazamutse ngakozemo nibiki ariko ntagira hanze birafailing icyo navugaga rero ni cyambere ubwo tukivutuvaho n'umuti wacyo nibyo nk'ubu ngubu wa PL ifite amafaranga yarangarutse twayibonyeje ubundi twiga tubivuga yashoye miliyoni y'amadolari nawe nagarimye nko yashoye miliyoni y'amadolari naho ndaba simba mu mwaka wa 2023 yinjije ubwo ishobora no kubijya gukoresha irenzaho yinjije miliyari 9 z'amashiringi y'amanyatanzania nayo yinjije y'ubwacyo bwiye ubwo mu ba sponsors mu ba kubibuga n'iki ahantu ni prize money cyangwa amafaranga bahemba miliyari 9 ubwo wenda ni nka miliyoni miliyari enye mu manyarwanda miliyari enye n'amafaranga menshi cyane winjije gusa atari kuvuga ngo kuko nkeka ko hari n'ayandi bashora bashora bakavuga batereka dushyiremo abakire bagashyiramo kandi bashyiramo ku buryo ushobora gusanga nk'ingengo y'imari yajya ari miliyari nka 12 gutyo z'abanyatanzania ubwo ari nk'esheshatu gutyo z'abanyarwanda hari se wa Yanga ejo bundi cyagiye bariruka mu Rwanda yavuze ko nuza bije ya Yanga uyu mwaka ni miliyoni 10 z'idolari urumva ko agenda azamuka buri mwaka rero ubwo icyo gihe amafaranga APR nibwo ine yafite ni wenda yuyo yana yabona n'izo 10 yazimacinga ariko ntabwo yabize macinga yonyine irasaba pe andi makipe akurikira PS nka kuri nyine byari bimeze kuri Simba Yanga itaragira ikintu ibona icyashoboka niba sinzi ikigo niba kizaza n'ahantu hose reka n'ahantu hose muricara mukibwiza ukuri abantu uza ubirebe wenda usibye wenda ubugo bwo mu Bwongereza Man City nayo yaje gakubagana ariko kuva kera na kare ni Man U Liverpool Liverpool igezemo bigenze nabi na Arsenal ijemo gutyo gutyo ubu ngubu nabwikiragano gisanga ucyayobowe na Man City wenda na Liverpool ari uko ngo kwabyita muri Espagne nuko ni Real na Barca mu Budage Bayern na Dortmund ahantu hose ku isi abara nyine muri ca mukibwiza kuri biba bijya kumera nka politique y'igihugu wenda niba ariko nabyita ari police yakizwe akavuga ati turabemera ibintu byose murabyujuje muri amakipe akomeye mu bigwi hehe mu bafana hehe mufata idarapo mutwara abandi bayoboke
abandi babakurikire nuko nguka hano si babimeze cyane rwose niko bigomba kugenda ubwo rero si birasaba ko hongerwa ubushobozi mu makipe yacu yangaye Rayon Sport ariko ku kintu cy'ubushobozi rero icyo ku kintu cy'ubushobozi ndagaruka ngo ucarengishe ibyo Harris wa engineer Harris wa Yanga yavuze hari ukuntu amakipe yacu kuna meze biraguye kuza ngo yahe ubushobozi kuko ibi bintu by'utunyenyeri ibi bintu abarewe bari kwishimira ngo abasaza ngo bagarutse ibi ni biramba bro oya ariko njye ni bintu bisazwe ibi ngibi ni nko kugura nimo kugura kuri twa dusoko twa ni mugoroba abantu bita ngo ndaburaye usanga hinyanya zibimene sibyo nagari wa muntu waciima kuvuga ati ngiye muri Super Marché mahere umwe kwezi ndadepye nkuze stock hari ukuna babakire ukuna makipe yacu bibakitse aracyagora abakire yuko yazamo kuko iyo GSM uvuga nabwo muri Yanga yaraje nayo bikora nk'imyaka ibiri ngahe ibone nibizakunda yego irahagati kugumye nanga amafaranga angana gutye mu bintu bitari ibyanjye ntabwo biramba iguramo mashini dukeneye gukora ku kintu cya ownership ya ma equipe mu gihe kitarakunda bizahura bigorana kuko iyi systeme y'utunyenyeri nibaho nahano yakugeza impamvu ntashaka ku Nijye nizanye mu kintu cy'ubushobozi. Birindura muri projet y'u Rwanda ubusanga n'ubundi leta yacu ifasha amakipe mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Wene yagize. Nyanye yagize rwose. Rero hari ikintu teka dufate model ya Arabia Saudite. Arabia Saudite bazanye kiriya kigo cya PIF. Gifata amakipe ane. Bayaho ubushobozi. Barabwira tudiye kuba amafaranga imwe tuya miliyari ariko mwirwandeho. Namwe ubwo management uzarushundi ni uzajya mu kibuga. Niba leta ishobora kwicara ariko avuga sinzi uko babigenje ni suggestion yanjye ubushe byo byanavuze ngo visit Rwanda ishobora kuza muri ikafata amakipe ane bare yavugaga APR Lyon Sport Kiyovu Wanza na Police bibaye nk'icyo ngicyo n'urugero suppose that ikavuga iti buri kibi tutatuye miliyoni y'amadolari buri mwaka ayandi mu yashaka ndakubwiza ukora andi mafaranga arizana kuko na GSM ubu ngubu narwo itanga amafaranga menshi muri ya if the sport pesa ni itanga menshi ari andi agera kizana kuko yari iki competitive izamuka brand kazamu abantu bakakurwanira nubango ni ufite miliyoni iki uri Kiyovu Sport ufite miliyoni y'amadolari wizeye buri mwaka ubwo urashaka oya urazamura urwego harahantu witereka harahantu witereka za company zitwirwa zuri twirwa turira twirwa tugira iki kizana zo none bro baragukomangira akakubwira ati nyabuna bimeze bit none umukaje mupigana sasa cyane ukaje uhita mu mupandisha bimeze nka cyamunara icyo kintu rero cyo kunyera amafaranga muri mu gushora amafaranga ni ikintu Tanzania ikende warona gikomaje mu kanya Tanzania yashuye amafaranga menshi imbere muri championa zabo ibyanjye championi ikomeye cyane kubera ifite amafaranga kugira ngo kwikipe yanyuma amarushanwa menshi prize money ziri hejuru amafaranga agiye avaho ngaho wenda hari ni mu basponsor ko bafite ibigo bikomeye hari mu Rwanda impamvu tuvuze tuti wenda bya byiza na leta ibikoze kuko no mubyeyi n'undi sanga ufasha amakipe kwanza ariko niba ari competitor pano gutanga ibihumbi 200 miliyoni 200 n'undi ziri aho ngaho bakafata makipane nta hantu bitaba no muri Arabia Saudite barabikoze sivuga ngo nuko tareshesha abantu nta gabantu kwisi bareshye baravuga ati makipane akomeye mu Rwanda nayahe ayandi yose ntibivuze ko apenu iha miliyari miliyoni y'idolari mina def shoko kwishyira ayandi n'isanzwe yishyiraho Lyon Sport iha miliyoni score ishobora kuvuga ati natwe turazamura tujye tuguha miliyoni natwe y'amadolari cyangwa se wende 500 buri kwezi ikabona n'utundi dukampani Kiyovu Sport nayo iracya ku ruhande wende njye munazamye yabwira ati mumwongere ariko hari basic miliyoni twahe buri kipe mwega ibindi bisigaye mu kirwanda kugira ngo champion izamure urwego nizamure urwego niwe muta abantu ariko bazati Tanzania bigenze gute yashuye amafaranga muri championa yawe nabiko kuva 2013 kumanura kugeza ubu ngubu ubwo twari tugihumirije tukiri ngo mu banyamahanga batatu kamute nibe ngo tukirimo ndo ubu ngubu hakaza champion Africa F nayo nuko nguko Africa F ni igihugu cyashuye amafaranga muri champion yabo nacyo gikinisha 90% kwangaga kwijana abakinwa kera muri ikipe y'igihugu bonono bararenze na abanyafrika hafi 95 umwaka 2024 ibana batsinzwe match imwe gusa mu mikino yari 18 bari 20 batsinzwe imwe bonyine izinzo si nugutsinda no kunganya match mwanganya n'abagandi mu kirubanza ni kimwe ubu nifite iyo na Maroc bavuga ko ari ikipe ziri en forme Maroc urumva ifite aba expatri benshi cyane abakinyi bava hanze bavukiye hanze benshi ibagenderaho mugiye utabona rero shora imbere ni ko Africa Cup yabigenje ni nako Tanzania yabigenje kandi natwe twabikora bigashoboka nta no guce ku ruhande nta handi hana amafaranga yawe mese modo yoroshye ni iyi niyo niyo no kuvano uzanye modo byiri
uzanye iyi ngi yinde yaba binasiyono binasiyono nago mu Rwanda yashoboka yabo hanze iyi ngi yingo ya Maroke yabahehe nubwo naje wa mugani mbabona ari bake ntabo na uretse ubwo kubwiye aba binasiyono dufite umuntu waza gahindura izina nakuye ngo uburundi bwe ufite Saido Berahino wakinaga muri Premier League ngo mbwire umukinyi munyarwanda nabo nayo mazina wumva ataraza uvuga uti rino zina rije byibura wa muntu wa umuntu waza gahindura izina nanyenyeri turi kubona nk'iburayi nk'iburayi kandi akira muri ligi umva mu Burundi yarabivugaga yirirwa mubona buri weekend cakirana ni ya Arsenal cakirana na Tahe umubona aho ngaho ariko byo wamugari nubwo turi mu binasiyono ngo bahehe ni bya byiciro bya kangahe kangahe ngo ubone ngo kinaga mu Swisi ngo kinaga ni bya byiciro bya kangahe batane ku rwego rwiza nkireba nka za Guinness bafite bagurisha bakena muri Dortmund ariko nabo nta niwa ngo nabo binasiyono turi kuvuga nta ubwo bakaze birasaba ko dushora imbaraga muri championnat yacu igakomera niyo Maroko wa mugani bivuga cyangwa se izizatumiza ikuntu kabona nyine umuntu ukabona kakana ko muri Real ko umuntu kwagati umuntu avuye i Madrid bro yeruka gukomera cyane ubwo yakoresha abakinyi nimbwo yatwaga n'ibikombe bya Afrika koresha abakinyi bo kina mu misiri cyaje championnat abo yari kwemera mu kipe hafi ya yose igitwara bitatu byikurikiranye hagati ya 2008 na 12 urumva ko ni ikipe ziba zashoye zivuga zitumize neza twebwe natwe birasaba gushora muri championnat yacu kwanza amakipe agakomera kandi bagatanga ubwa assist buri kipe gakinisha bakinishaka ntabwo kugira ngo abanyarwanda babone ko ari benshi ari uko ushyira ngo umubare wagomba kujya mu kibuga ntabwo bikunda ntabwo ibyo byo nta twamaze kubona ko bidashoboka oya iki kintu no ni naho honyine ahantu rero ibintu biba binatangarije ntabwo nk'ubu ngubu wafata hariya babahungu bawe biga uvuga ati iri shuri tuyikuyemo abandi bose turikuyemo wenda nk'umurundi wenda wibera inaha cyangwa se uzahehe kugira ngo Brooklyn ingatsi ntabwo bikunda icyo gihe nyine ahita yumva ko ntabwo ahangana nyine n'abandi bose naramuka ko kabaye wa mbere bakamuhamagara ariyo yabaye wa mbere ubwo nyine arabaye uwo arabafatika araba ari umuntu muzima abamo yagize yabane nko purification ugaca mu kinewe wana bakagukaranga urabutyaye ucyaye umeze neza niko bijyaga urabufatika kabisa yacu kuko nubundi ntawo uzabuje abantu gukina bazabihatanira bakene ubwo ariko ubushobozi bwabonetse abantu bameze neza nabo banyarwanda barimo bahembwa neza nta kibazo ntari uri ku rwego akazamuka bikagenda gutyo icyo ni cyo navugaga cyambere gishoboka cy'umuti wa mbere kugira ngo iyo model ya 36 ikurikize kandi bitanga umusaruro mu gihe kitari kinini imyaka 3-4 tuzanye guhatana niyo mentalite yo gutsinda tuyijyemo kubyo nize mondial igikombe cy'Afrika tujyemo kandi atari ukukijyamo byo gutungurana kukijyamo uzagisubiramo uvuga uti nk'uko nyine Tanzania ibikoze ijya kujyamo imyaka 3 kukijyamo uzagisubiramo iyo consistency ariko ibi bintu niba ari nibikorwa bikorwe vuba kubera ko 2027 naga ari kera vuba cyane ubu ngubu turababaye kuko tutagiye Maroc ariko igitaha agahinda kaza bakikubye nka kabiri cyangwa gatatu cyabaze ko none igikombe kizabera muri staff kiri kubera i Bugande hari itsinda Tanzania hari itsinda muri Kenya hari irindi tsinda ahantu ibintu bisanzwe ahantu mwakwikoteza uyu munsi ahandi rwose amavubi yajya akavuga ati nta nubwo ari byahintu byo gutegera abafana cyangwa niki abafana bakwita bakizana bakameneka ukagira ngo abantu bari mu rugo ukagira ngo abantu bari mu rugo abantu barabara ngo nibagiye Maroc 2027 noneho azaba none ari ugushengurwa bikomeye cyane mu gihe waba ubona none ibi bintu biramutse bidakunze yes ikindi rero ni icya kabiri natwe kitureba ikintu bita gukundisha umupira abaye n'igihugu ni nko kujyana nacyo nzira bwo yigeze gana n'abatangazana cyangwa se ugeze ugerayo n'abantu bavome ku mupira wabo bafashe umupira wabo nakubwiye ngo kuva kera bara uzamura utaranazamuka ibwana bakaje bavuga umupira ko twebwe twageze ndabyimuka n'abantu tutana ukundaga batse mu byatanzira mu kabiriza nta kintu kirimo none tunabatsinze tokeye muri cyane abasesi yatanze ndamwirirwa muvuga ifite iki nta kintu ifite no mupira ba byageze umuturage wese ahomeka umupira sinzi imikorere y'inzego yabaho hagati ya bashinzwe ubwo ni Rwanda Premier League ishinzwe kuzamura umupira ni Ferwafa ni Ministeri ya Sport kuko hazamo n'ikipe y'igihugu hakazamo n'itangazamakuru ni ukuvuga ngo ikintu cyo gukorwa ni ugufata umupira tukawiyumvamo twese ni ukuvuga ngo ntabwo nta kintu kigomba gusigara akuduka ibyo bintu biroroshye sina campaign ikomeye cyane ati gute iyo uganira n'abantu ba kera cyangwa se niyo urebye n'amashusho ya kera ejo mundi nabonye niba ari igikombe cy'amahoro finale cyo muri 88 akangaye yego twa tu video two kuri televiziyo y'u Rwanda twa kera twa mukura nduva ari na Kiyovu Nyamirambo
na hehe ni yugeregeje kubona amashusho ya kera umuntu na stade zabagazuzuye iyo uganira n'aba basaza bakabundi bo muri mukura aba bantu bakira ubona ko cyangwa se wena ngiye n'ubu ngo wena ngiye mbihora mu rugo ngiye no mu rugo muraserera n'umusaza mbwana ariko izo ni conflit de génération mbwana ati nta kintu ubwata abantu twarebye abantu gutyo gutyo nyine uri izi conflit nyine zirimo abantu ibintu biroroshye nese ugira ngo basket ugira ngo twigeze tuyivuga cyane kada nabe niki cyagenze gute se abantu barakubwira ati hari umuntu bita Donis bro yamaza abantu cyakoze bamugaragaza hari uwo bakubwiriza yamira yamaza abantu ninaha nkabikubwira rimwe kabiri nkabipostinga ubutaha uzankurikira tujyane ariko amugana makipe yose afite ubushobozi yagezana ibi bikomeye mese ugira ngo Tanzania bo nabo na okay usibye bo karaca yabo uko bimereye nabantu binjoyinga bigikabyo ibyo byo barabisangiye hano hose no mu muziki na filime zabo urabibona byo ni ibintu bisanzwe ariko niba kubwira ati dufite Christus chota chama aracenga abantu munana karambika iyi nshuro uranga kumva babantu nyine babaye degute abantu batakibishaka bagiye ku ruhande video iracicikana ya chama rimwe kabiri gatatu ubwa gatatu murajyana muri stade atuyu chama tujye kureba bimeze bite azageyo bamubwira ati hari umuntu wenda akagere utsinda bimeze gutya hari uyu nguyu fundi wa soka aruna niyo nzima umeze gutya umusange babantu bazizane uko none bwa bushobozi twahereye tuvuga bwaje niko tuzazana n'amazina akomeye warabibonye ubwo ubu ngo aperi yagerageje uri kubona ukuntu aperi iri kuvugwa ikintu cyamagaho abonye ahantu cyageze kera yabaga yifungiranye umuntu ari kuzana ngo rampte bakagati rampte agiye bene wabo bose bamukurikiza amaso Dawuda nuko nguko uyu musore w'agasatsi kakanatire rumeze si w'umuhagati hagati ubona Tadeo oya w'uhagati umwitende Lamine Ba nawe bene wabo bamukurikire bande bose bamukurikire basuane bamanuka abahehe bene wabo kugenda uzana amazina akomeye ni nk'uko rega chama nawe bamukuraga muri Zambia kamera zose Zambia baratsaho gati meyer juri wacu agiye ni kwa kundi bajye wongaho batangira bakora foro kuri iyo kipe kuri page zabo z'imbuga nkoranyambaga bajyeho nibiki byose navuga ko iyo mobilisation ihita yikora iyo wazanye abantu ba karite ihita yikora raga ari ngombwa yo kuvuga ngo uragenda ubiteremo mu bantu uretse ko nabyo okay. Nabyo ni contribution ariko ibyo nabyo birafasha no ngo umuzanye abantu bakamuvuga nabi wenda kusoreje uri nako nari ngiye kusorezaho nanjye ikindi cyanyuma nuko nta champion iba nziza ikomera itagaragara nivuga ngo iri ngo champion icyo cyo cyo navugo hano mu kare no kuba bayireba ibyo byo biri mu byibanze cyane byo byo bigomba gutekerezwa mu byibanze pe champion igomba kugaragara abantu bakajya bayibona kuko umukinnyi wa mugari niba n'iryo cyengo sari ribona hari ikintu kiza cyabereye huye nange ubwanjye uri Kigali birasaba wenda ngagatera wakifatiye na telefone cyangwa se mukura yirwanyeho igashyiraho gutyo biraho ngaho garagara uyicyo cyo ahantu hazima mu buryo bwiza hanyuma nabyo ibyo nibyo ni izo nzozi zose dutrota ibyo byo biri muri bizahuriza hamwe tubona ikipe y'igihugu ikomeye nayo ubundi byose ni amahirizi yo twishyiramo hari umuyobozi umwe twese kuganda muri ministeri avuga ati se murabanga ikipe y'igihugu ntikomeye abakinnyi koresha shampiyona imeze ite neze ministeri rya muri shampiyona oya nicyo cyambere shampiyona niyo ivamo abakinnyi ihagaze ite ntahandi birasaba ko dushyira izo mbaraga aho ngaho ahandi twahereye ya makipe akomeye nayo kuyajyamo bisigaye byoroshye bro uratsinda ibitego bibiri ngaperira kuguse voilà ukinnye fazare ngo ugeze muri apere gute kandi bakubwira ngo ni ikipe y'ubukombe ifashe idarapo igomba gutanga umurongo abandi bagakurikira cyane ukinnye match eshatu uraje ugize agaturno kangaye wikakaje kuri Rayon Sports ngaperira kuguza hehe utsize igitego ikipe runaka ngaperira kuguza cyangwa ngo ugize muri Rayon na ya makipe byaroroshye ubwo byose no kubireba umuntu abyuka agatsinda ibitego bitatu ngaperinga ishyizeho ngo 40 nise ubungu beritatari uribuka ingundura ya ritatu nari kategeya kategeya na 18 n'agakijyamo nano kuyijyaho cyari ikibazo nyine wari bunaga ni akantu gatoya ni bwa buntu ugize umuntu aramutse kangahe ngungu 40 ngo hehe ngo hehe biragoye ntago warusyaho ariko niba uri wa muntu ubikuriye hehe
bakubwira ati uyu mwana parukuru ye turayibona yego mu byiciro byo hasi yarabamaze hasi uyu nguyu yarari hasi handi utangira uteguza abantu bakubwira ati ariko muri ishapera wenda batangije jo mundi anda 17 bakubwira ati wenda harimo umwana wamaze abantu mumubone bamukubwira agenda azamuka hahandi ugenda ukabona parikuru kamubona kagategeze muri aperi inkuru uyu nguyu turamuzi yanyuza aha nka kwa kundi ujya kubona wenda ugashaka umuntu ukajya kubona wenda nka mini ya mare umwe mu bana bato bagezweho ku isi ukajya kumubona ati muri ramazia yakoze ibi ku myaka 9 yari yabaye meyeri jweri wa shampiyona yabo 15 niwe wabaye MVP hehe hahandi ugenda ugashaka umuntu ukamubona ariko urajye kubona ubu n'umuntu atsinze ibitego bibiri urimo muri etensere utsinze Rayon Sports ibitego bibiri muri fazare ngo ba ngo ugeze ngo muri police kandi ngo niri gukina confederation ni ibintu byose byaroroshye icyo ngicyo nicyo dukwiye gukoraho naho byo rwose twicare twige cyakoze agacuka ibyiza ko karahari kuri campaign ho byibuze icyizere cyo cyari gihari at least abantu bongiye kurota abantu bagera ku munsi wa nyuma babona ko bishoboka bitanaherukaga nabyo byari mu mwaka 2009 yabaga ari abiri nko kuri juru ne niba imace 6-6 nko kuri juru ya gatatu ya kane mavuye aga yatashye ariko byo nibyo ngibyo n'ingingo ndende byo abantu batindaho wenda n'abantu baragenda batukunganira muri komateri banatubwira nabo uko babyumva ingingo yo nago twayivuga ngo tuzayisoze reka ahubwo tuyicumbikira ahangaha wenda namwe muri comment muraduha ibitekerezo byanyu no kumuganura nyambaga zacu zigiye zitandukanye reka twe duzasubire mu biganiro byacu bitaha ngo yari Byiringiro ze ndetse na Jado Udukuze mwabanye muri iki kiganiro ariko na team ngari ya confiance ndetse na excellence nabo bari ku buhanga bw'ibyuma nabo tubashimye cyane twebweho ibiganiro byacu byo naho ubutaha.